Ndabasuhuje, Yesu ashimwe. Nifuje kuganira namwe ijambo ry'Imana. Ku batanzi amazina, nitwa Nkorerimana Jean Claude. Uyu mwanya, muri uyu mwaka wa 2025, nifuje kuganira namwe ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenge Imana, hanyuma twumve icyo Imana ivugana natwe muri uyu mwaka. Uri Imana nziza, uri Imana idukunda, uri Imana ibana natwe uko bwije n'uko bukeye. Turagushimiye, Wera wa Isiraheli, turagushimira uburyo udukunda uko bwije n'uko bukeye. Wabanye natwe mu mwaka twarangije wa 2024, dutangiye uyu mwaka wa 2025. Turakwinginze kugira ngo ukomeze kubana natwe. Mana, dusengeye ijambo ryawe, abagiye kuryumva bose ubahe umugisha, kandi ubwiza bwawe bukomeze kubana nabo. Umwuka wawe wera akomeze kurisobanura, kandi Wera wa Isiraheli ubashyigikire muri byose. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, urakoze, amen. Nifuje kuganira namwe ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya gatandatu, turasoma umurongo wa mbere tugeze ku murongo wa karindwi. Igitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya gatandatu, turasoma duhereye ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa karindwi. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haravuga ngo: Bukeye abana b'abahanuzi babwira Elisa bati: "Dore aho tuba imbere yawe hatubera hato. None turakwinginze, reka tujye kuri Yorodani, umuntu wese akureyo igiti twiyubakiraho kuba." Arabemerera ati: "Nimugende." Umwe muri bo aravuga ati: "Ndakwinginze, emera kujyana n'abagaragu bawe." Aramusubiza ati: "Ye, ndaje, ndaje." Nuko barajyana. Bageze kuri Yorodani batema ibiti. Umwe muri bo agitema igiti, intorezo irakuka igwa mu mazi. Arataka ati: "Mbonye ishyano, databuja!" Kuko yari inirano. Uwo muntu w'Imana aramusubiza ati: "Iguye he?" Arahamwereka. Aherako atema igiti, agitera mu mazi, intorezo irareremba. Aramubwira ati: "Yisingire." Arambura ukuboko arayisingira. Imana ishimwe cyane. Nkuzaniye ijambo rivuga ngo ukwiriye gusingira ibyawe Satani yanyaze. Ukwiriye gusingira ibyawe Satani yanyaze. Imana itugirire neza. Dusomye ijambo ry'Imana, uburyo abana b'abahanuzi uburyo bari babayeho. Bari babaye ahantu hatoya, babayeho mu buryo butari bubashimishije. Binginga umukozi w'Imana Elisa, baramubwira bati: "Elisa, turakwinginze, ngwino tujyane kuri Yorodani." Elisa arabemerera, barajyana, bajya kuri Yorodani. Ariko ibyababayeho nabo byarabacanze, birabatungura cyane. Bageze kuri Yorodani bagitema ibiti, nk'uko bari bagiye gutema ibiti, umwe muri bo ngo agitema, intorezo yabo, ishoka yabo bari batiye, irakuka igwa mu mazi. Imana itugirire neza. Irakuka igwa mu mazi, ntibamenya aho iguye. Ariko uwari wayitiye agira kwiganyira mu mutima, aravuga ati: "Mbese ishoka iguye hehe?" Agira kwiganyira, aravuga ngo: "Iyi shoka iguye hehe, ko yari intirano, ko yari intirano, ntabwo yari iyanjye?" Arataka cyane, arataka, aravuga ati: "Mana, databuja, iyi shoka yari intirano, ntabwo yari iyanjye." Ariko uwo muntu w'Imana, haleluya, amusubizamo ibyiringiro, aramubwira ngo: "Mbese iguye hehe?" Imana itugirire neza. Aramubaza ngo: "Iguye hehe?" Birashoboka yuko we yari yamaze gukurikirana aho yari yaguye. Arareba, yitegereza ahantu ibye byarengeye, arahareba, arahabona. Aramubwira ati: "Nahabonye." Arahamwereka. Amaze kuhamwereka, umuntu w'Imana ngo atema igiti, atema igiti. Amaze gutema igiti, ngo agishinga mu mazi. Amaze kugishinga mu mazi, ngo yashoka irareremba. Ushobora kwibaza: ese uyu muntu w'Imana yari afite kwizera kungana gute? Yari afite kwizera kungana gute? Aba bana b'abahanuzi bajya kuri Yorodani baravuze bati: "Ntabwo tugenda twenyine, turajyana n'umuntu w'Imana." Umuntu w'Imana ni Elisa, bari kumwe nawe. Iyo bataza kuba bari kumwe n'umuntu w'Imana, batari kumwe n'umukozi w'Imana, byari kugenda gute? Nawe ubyibazeho. Ese ugendana nande? Ugendana nande? Iyo ugiye, ibyo ugiye mugendana nande? Ugendana n'abakozi b'Imana cyangwa ugendana n'abandi bantu batandukanye? Imana itugirire neza. Aba bana b'abahanuzi bitekerezaho ubwabo, bajyana n'umukozi w'Imana. Barajyana, bageze kuri Yorodani, ngo umwe agitema bagira ibyago, intorezo yabo irakukirwa mu mazi. Imaze kugwa mu mazi barataka cyane. Aravuga ati: "Yo databuja, ko yari intirano, ntabwo yari iyanjye, nari nayitiye." Ariko uwo muntu w'Imana arabahumuriza. Imana ishimwe. Aramuhumuriza, aramubwira ati: "Guye hehe? Wanyereka ahantu iguye?" Arangije arahakurikirana. Imana ishimwe. Tujye dukurikirana aho ibyacu byarengeye. Uyu mwana yakurikiranye aho ibye byarengeye, arahamenya, aravuga ati: "Aho yaguye nahabonye." Arangije yereka wa mukozi w'Imana aho ibye byarengeye. Arangije umukozi w'Imana atema igiti. Amaze gutema igiti, agishinga muri ya mazi. Amaze kugishinga mu mazi, ya ntorezo irareremba. Imana ishimwe, irareremba. Arangije aramubwira ati: "Yisingire." Arayisingira, asingira ibyo yari yabuze, asingira ibyo byari byagiye. Arangije agera kwizera, aravuga ati: "Mana ushimwe, ibyanjye byari byabuze ndabibonye." Dore yuko bitari n'ibye, yari yabitiye. Imana itugirire neza. Hari ibyacu Satani yanyaze, hari impano zacu Satani yanyaze, hari ibikoresho twari dufite Satani arabitunyaga, arabitwara, arabijyana. Ariko iki ni igihe cyo gusingira. Muri uyu mwaka mureke dusingire. Uyu mwaka wa 2025, bagenzi banjye, inshuti zanjye, nimuze dusingire ibyacu Satani yanyaze. Satani yatunyaze ibintu byinshi. Twararirimbaga tukuzura Umwuka Wera, ariko ntitukiririmba. Twuzuraga Umwuka Wera mu rusengero, abantu ntibacyuzura Umwuka Wera mu rusengero. Satani yamaze kutunyaga ibyacu, yarabitwaye. Ariko muri uyu mwaka nimuze dusingire, dusingire ibyacu Satani yanyaze, dufate ibyacu Satani yanyaze, twongere tubigarure. Imana ishimwe, Imana itugirire neza. Nimuze tubifate, tubongere dusubire ku gicaniro, twongere dusenge, twongere twinginge Imana. Imana izatugirira neza, Imana izaturengera mu makuba, izaturengera mu byago, izaturengera. Ariko ugendana nande? Ugendana nande? Aho ugiye ugendana nande? Ugendana n'abakozi b'Imana cyangwa ugendana n'abandi bantu badakijijwe? Imana itugirire neza, Imana igusure, Imana ikuganirize. Ariko wibaze ngo: "Mbese ibyanjye byagiye hehe?" Utekereze impano wari ufite. Wararirimbaga, warasengaga, wafashaga abakene, ariko ibyo byose byaragiye. Izo ni impano zitandukanye. Wagiraga urukundo, none nta rukundo ukigira. Impano yawe yaragiye, yarasinziriye, Satani yamaze kuyinyaga. Ariko utekereze aho yaguye, utekereze aho yarengeye. Uyu mwana w'umuhanuzi aho byari byarengeye we yaraharebaga, yari yamaze kuhafata. Arangije arataka. Wowe uri gutakira nde? Wowe uri guhamagara nde? Uri guhamagara Data wo mu ijuru cyangwa uri guhamagara abana b'abantu? Imana idushyigikire, Imana iturengere. Duhamagara Imana aho ibyacu byaguye, aho ibyacu byarengeye. Imana irashoboye kandi yiteguye kuzura ibyacu byapfuye. Imana ishimwe, haleluya! Imana ishimwe cyane. Aho ibyacu byarengeye, Yesu yiteguye kubizura. Yesu yiteguye kongera kuzana ibiti, tugasingira ibyacu Satani yanyaze. Imana itugirire neza. Iri jambo ry'Imana uritekerezeho, utekereze ahantu ibyawe byagiye, utekereze n'aho byarengeye, hanyuma utakambira Uwiteka, uvuge ngo: "Data wa twese uri mu ijuru, ndakwinginze, ngwino wongere ugarure ibyanjye, dore Satani yarabinyaze." Wongere usubire ku gicaniro, Imana irakugirira neza. Ijambo ry'Imana rikomeze kuba mu mitima yanyu. Utekereze nawe, wisuzume, ugenzure aho ibyawe byarengeye, aho ibyawe byamaze kugwa, uharebe, uhiteho. Nurangiza utakambe, uvuge ngo: "Data wa twese ushobora byose, ndakwinginze, ngwino uzure ibyanjye Satani yanyaze." Imana ishimwe kandi Imana itugirire neza. Ijambo ry'Imana rikomeze kubanezeza, kandi ijambo ry'Imana rigira icyo rirema mu mitima yanyu. Bwiza bw'Imana bukomeze kubana namwe, mutekereza aho ibyanyu byarengeye, hanyuma mutakambe, mubwire Imana yongere igarure ibyanyu Satani yanyaze, kugira ngo mukomeze gukora umurimo w'Imana. Iryo ni ijambo ry'Imana. Reka dusenge Imana kubw'ijambo ryayo. Mana, turagushimye, tugushimiye kubw'ijambo ryawe. Uri Imana ishoboye byose, uri Imana idukunda, uri Imana itwitaho uko bwije n'uko bukeye. Turagushimiye, ntushyirwe hejuru. Hari ibyacu Satani yanyaze, hari ibyacu twayobewe aho byarengeye, ariko uri Imana ibasha kugarura ibyacu. Turakwinginze, nyaguhora ku ngoma, garura iby'aba basore byamaze kunyagwa, garura iby'aba bakobwa Satani yamaze kunyaga, aba babyeyi Satani yamaze kunyaga nabo. Mana, ugarura ibyabo. Mana, bashyigikire, bwiza bwawe bukomeze kubana nabo, ubabere ingabo ibakingira. Baguhamagaye ubatabare, bakwambaje ubagirire neza, kugira ngo, Mana, nabo bakomeze gushima izina ryawe kandi ubwiza bwawe bukomeze kugaragara kuri bo. Ngo bashyigikire, ubatabare, ubarengere muri byose. Turagushimiye kuko uri Imana igira neza. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, urakoze, amen.